Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tububakira amazu meza nk'iyi ngiyi murimo mureba, kandi tukamanaginga imitungo yanyu mu byo twita property management, tukabafasha kuyibyaza umusaruro, muvugana n'amafaranga yanyu yageze kuri konti gusa, ubundi tukabashyiramo abapangayi, tukanakurikirana uko bishyura. Ni karibu cyane rero, ukomeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market, tugiye tubana umunsi ku wundi, 5 kuri 5. Nk'uko muri kubibona, bikagaragara ko nyine wagasize. Kubereka inzu nziza, ni inzu nziza nshyashya, nziza cyane, inzu igezweho iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Gasabo, ahazwi nko ku Gisozi. Iyi nzu iri ku Gisozi, akaba ari inzu nziza kandi nini, ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger, ndetse na cuisine moderne cyangwa se cuisine ijyanye n'igihe. Iyi rero muri kubona ni salon na salle à manger. Hanyuma iyi nzu ndagira ngo mbamenyeshe yuko ari étage. Hano hejuru hari salon, salle à manger, hakaba ibyumba bibiri, chambre principale na douche na toilette yayo, hamwe n'ikindi cyumba na douche na toilette gihuriraho n'abashyitsi. Hanyuma rero mu rundi ruhande ikagira rooftop, ibaraza ryiza cyane rifite na jardin nk'uko mubireba, ryo hejuru, aho ushobora kwicara ufite view nziza, ureba karitsiye hirya no hino, kuko iyi nzu iri muri karitsiye nziza cyane cyane. Iyo uvuye rero hejuru aha, umanuka hasi mu ma escalier. Ibi ni bya byumba nababwiraga. Noneho iyo umanutse hasi mu ma escalier, hari ibindi byumba bibiri bifite douche na toilette bihuriraho, hakaba cuisine yo mu nzu, hakaba na stock yayo. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite na annexe, ifite icyumba twakwita icy'umukozi, igikoni cyo hanze, stock, toilette na douche byo hanze. Mbese ni inzu nziza yubatse bijyanye n'igihe. Iyi nzu rero ndagira ngo mbibutse ko ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger na cuisine moderne. Ikaba iri hano ku Gisozi, ahantu heza cyane, muri karitsiye nziza cyane, karitsiye nziza yiyubashye, karitsiye yo kurereramo, karitsiye yo guturamo. Inzu rero tukaba turi kuyigurisha amafaranga atari menshi, nta yandi, ni 250,000,000 zonyine, 250,000,000 ziganirwaho. Iyi nzu urabasha kuyegukana. Hanyuma urabona cuisine yayo ko ari cuisine nziza cyane. Iyi nzu rero wayikunze, waduhamagara kuri za nimero zacu, arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa, kuko ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, X, TikTok, hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Komeza rero kandi subscribe cyangwa se s'abonner, tujye tubana umunsi ku wundi, 5 kuri 5. Turabakunda cyane iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Tubahaye ikaze. Ciao ciao. Basigira umupira kugira ngo bajye bawuhira hariya mu muhanda.